aho kubera iki abantu bumva umuntu yablaga mu mafaranga ibintu birimo amafaranga y'ibintu ushobora kubikoramo business ntabwo biba biri blag kandi uretse no kuba nawe uba uri gukorera amafaranga uri unafasha n'umuntu hari abavugaga ngo ndi indaya ngo ndi gushaka abagabo ngo ubwo senga abo bagabo bose ngo uzabakwira ngo amafaranga yo kugurisha umwana wawe cyambere ntabwo uretse kuba warakoze iyo service warakoze ako kazi ko kumutwita ntabwo abari umwana wawe ntabwo ubugurishije umwana wawe Kwenye kwa shimira wakunzi wa Ukwezi TV, dushima yuko mkuna kani mkulichiri wiganiro na makulatano kanyitu wajeza. Wimusu chia wiganira, umu nukome, hana chiza mkui ikunda kuwela kwa ndo umunyamakuru mjenzi wa anje, kumakubuka kakome njine kujirango na anje bakange. Ya na chinunive, sheho niko imisi. Haku zumunu uja kuri mikro, akavuga wanubuse ewa anabata mureba, baka mutega matukui. Nina byiza nima vuto jira kazi ka challenge nze bivuze ari ibintu bigisaba bigira influence nziza kuri leta kuri kubaturage kuri community so turaba muri kero uyu munyamakuru musanzwe mumva kenshi kuri radio kuri Kate radio yitwa Ines nabo ndi mubwire ngo yivuge burya twebwe kimwe nabari muri twe dukunda kubaza ibintu tuzi so uyu wenda muzi yitwa Ines Giseline nyina w'umuntu uyu munsi tujye kuganira kubintu bitari tangaza makuru. Ha Ines hanze yo kuba umunyamakuru mu minsi ishize yose gutangaza ku mbuga nkoranyambaga mu bantu bagira influence cyane ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane nka Facebook. Aravuga ati njyewe umuntu ufite amafaranga ye ufite cash. Tumubyeyi narabigerageje mfite abakobwa babiri beza umuntu ubikeneye nshobora kumubyarira akanyishyura. Wenda hari ni nkuba yarabuze urubyaro cyangwa se hatanafite umwanya. Bila binu byari blage cyangwa byari ukuri aho kubera iki abantu bumva umuntu yablaga mu mafaranga ibintu birimo amafaranga y'ibintu ushobora kubikoramo business ntabwo biba biri blage kandi uretse no kuba nawe uba uri gukorera amafaranga uri unafasha n'umuntu bira rero haje umuntu uri sayo ubishaka ufite amafaranga tukumvikana kuri contract se nabikora ntabwo byari blage Ugeze wawo kwa wenda resherche ngo ureba handi byakozwe wenda unabikunda ubizi byarakozwe n'abana bavutse barakuze nabandi bagiye kongera kubyara nabandi muri ubwo buryo n'uburyo bukoreshwa yego n'uburyo bwo kwitondera kuko bisaba nyine abaganga babizi neza bazi uko babigenza bazi icyo bakora nk'iyo nk'urwo ruhande ntabwo nduzi cyane ariko ababikoze bo ndabazi n'abana bavutse muri ubwo buryo ndabazi harimo nabi byamamare harimo nabi byamamare harimo buriya harimo n'abanyarwanda babikoze nuko babikora bakicecekera bakabikorera hanze y'u Rwanda bakazana abana mu Rwanda umuntu ntamenye ngo kanaka umwana yamutwise ryari yamubyaye ryari ariko abantu barabikora nyuma yo gukora kiriya kiganiro naje gusanga abantu ari abantu nka batatu bampamagaye b'abanyarwanda arambwira ati burya wa mwana wanjye wifura ari kuri twamubyaye ntabwo nari mbizi ariko byagenze ariko abantu barabikora kandi nta kibazo bitera wowe se personnellement nta muntu nakubwira uti ndintéressé wena ngo memwe arapfuye amafaranga oya abantu babimbiye na abantu nyine ahubwo bari muri blague kuko abantu benshi bazi ko kubikora kubyara muri buri buryo abantu babanza gukora imibonano mpuza bitsina urabizi rero iyo ngingo ni ingingo abantu benshi tutanga abantu nyine barambwiraga bati none se uri ready nkabwira nese bimeze bite nkasanga nyine rimwe na rimwe babyumvise nabi nta muntu ugeze abimbira nyine mu buryo navugaga bukoreshwa ari cyawe ngo twumvikane muri make wasanze ababishakaga aravugaga bati tusaza untwitire mu buryo navuga biri rusange turyamane hanyuma untwitire umbyari yabo benshi nuko nicyo bishakira kandi icyo washakaga ni umwana utari amaraso yawe ariko watwise hanyuma umuntu akakwishyuruka muheza umwana we ubu ngubu ntabwo buriya buryo ubyara umwana ngo umurere kandi burya iyo hajemo imibonano mpuza bitsina hajeho contact physique na se w'umwana haba hajemo na n'indi relation icyambere cyo haba harimo urukundo hagati y'abo bantu babiri kuko sinumva niba wakora imibonano mpuza bitsina kugeza igihe utwita n'umuntu udafite akantu wiyumvamo iyo byajemo sentiment nk'izo biba byapfuye ubwo se wenda nk'aba babikubwiraga
nukuba wenda batari babisobanukiwe cyangwa nukuba ari byo byabenteresaga hari ababaga batabisobanukiwe wabibonaga nyine ukabona ko we azi ko kubyarira umuntu ari ukuryama n'abantu bagakora imibonano mpuzabitsina ariko hari n'abandi babaga bisobanukiwe abishuti zanjye bashaka kunyisekereza abandi bashaka gusa kuganira kuko iriya post na postinze kuri Instagram no kuri Facebook nagira ngo nanarance niyo deba numve icyo abantu babitekerezaho numve icyo abantu babivugaho ndebe abantu uko babyumva naje gusanga rero abantu babyumva ku buryo butandukanye ku buryo bunyuranye ku buryo niba no mu Rwanda ubwo buryo abantu benshi bashaka gutangira kubukoresha birasaba kubivuga kubyigisha kugira ngo abantu babyumve ku buryo busa kuko abantu buri muntu wese abyumva mu buryo bwe hari abavugaga ngo ndi indaya ngo ndi gushaka abagabo ngo ubwo senga abo bagabo bose ngo uzabakwira kandi ibyo ntaho bihuriye hari abambwiraga bati amafaranga ngo amafaranga yo kugurisha umwana wawe cyambiri ntabwo uretse kuba warakoze iyo service warakoze ako kazi ko kumutwita ntabwo ari umwana wawe ntabwo ubugurishije umwana wawe nyine abantu bagiye afite imyumvire itandukanye. Hari urumvise atanga urugero ngo hari ukuntu ikamyo itwara gitoro cyangwa peteroli ituruka Mombasa ikayigeza i Bujumbura kandi ikaba itigeze iyishyira muri reservoir yayo ititwa iyayo ariyo yitwara imuntu imugezaho ngo ni nk'iriya serivisi niko wabigereranya. Oya ni akazi nka kandi kose ni akazi umuntu ashobora kuguha mu bungubu se umuntu aguhaye apareye ye akakubwira ati genda umfatira amafoto ayo mafoto ukayazana ukayeditinga ukayaprintinga ukayashyira mu makadre ukayamuha ayo mafoto abara yawe ni wowe wayafashe ni wowe wagiye kuri tere ariko ntabwo ari yawe ni wowe watwise uwo mwana ni wowe wagiye no kugise cyangwa se mwumvikanye ko bazana gukorera operation yari cyane ko noneho haje n'uburyo butana butuma umuntu abyara atabazwe kandi ntiyumve nibise birana byo bishobora kuzatuma abo abantu benshi bitabira ubwo buryo kuko hari n'abantu batinya ku ibise birababaza ntabwo rero wavuga ngo umwana ni wawe kwikivuze se kibise hari abavuga ngo nkuko igeze no kubikomozaho ya affection ko rukundo kuba wenda nkubwe ibise byaje ukababara kumva ku mwana wawe yakubabaje kora ibyo byongera affection byo ntago byazagabanya ya affection cyane ko ndavuga kuri kwiyo mu buryo busanzwe buri natirere ukoresha ubwo buryo utumva ibise ubwo bwo buri nabwo bari artificiel bwo n'ubundi ntubukeneye kugira ngo umubwire ibyo byibise no gukunda umwana na affection y'umwana ntaho bihurira uzabaze abagore bose babyaye ubabaze uti ese ibise byari bimeze bite babyaye batababaze donc bagiye kubise ubwire uti ngaho nsobanurira neza umbwire neza ukuntu ibise byari bimeze umuntu yamaze kubyara ibise arabyibagirwa narabyaye nagiye kubise ariko sinshobora kugusobanurira ngo ibise ngo nagize ngo kuri uyu mwana ngo nibyo byatumye mukunda no ushobora no kwadopta umwana ukamukunda akagukunda nk'umwana wawe umwana nicyo umuhaye ni namagambo umubwira ni urukundo umwereka nk'umubyeyi kuba rero ibise ntaho bihurira no kugira urukundo rw'umwana ibyo bintu abantu benshi bakunda kubitekereza ngo nakugiriye kugise kubwira umwana ngo wamugiriye kugise nawe ubwawe icyo gise utakibuka n'abantu babyaye hari n'umugore twaganiriye afite abana batanu yarambwiye ati nta n'umwe nibuka igise ati icyo nzi icyo narababaye ariko sinabyo sinzi ukuntu Imana yabigenje ku buryo uhita ubyibagirwa biriya bintu babibagiwe ko natwe tubakunda kandi tutarabigiyeho uti babibagiwe ko natwe abapapa dukunda abana tutarabigiye wala ubuse umupapa umugabo ukunda umwana we hari ibisaba yaragiyeho ibyo rero kuvuga ngo igise ngo affection ngo umwana ngo kubera wamugiriye kugise ntaho biba bihuriye ngewe kuri njye mbona ntaho bihuriye kuko ushobora no gukunda umwana utari uwawe kandi ukamukunda nk'umwana wawe hanyuma rero tugaruke kuri iriya sije Ines birumvikana uvuga uti umuntu ufite amafaranga ye ariko ni na serivisi icyo ushyize imbere cyane ni iki ni business cyangwa no gutanga iyo serivisi yo gufasha umuryango waba ufite icyo kibazo hanyuma ikindi ese wafasha buri muntu wese ndi kukubaza hari umuntu ushaka kuvuga ngo ngewe nkeneye kubyara ariko stress yo gutwita sinkeneye n'umugore akaba yabikwisabira so ngewe nzavugana n'umugabo wanjye bakore ryagi kwa muganga hanyuma bari guhe uri twite uduhereza umwana wacu tukwishyure hari n'ushobora kuvuga uti rero twebwe twaragerageje byaranze uburyo buri natirere
tushaka yuko wadufasha abo bombi wabishaka wese afite aye mwakumvikana ubu ngubu kuvuga ngo ni service ndamutse ngiye kubikora nko kuranda abantu service nabikorera abantu hari abantu benshi babikeneye yewe mbikoze byaba ari business byaba ari ku mafara twakumvikana ku biciro by'amafaranga ubundi tukagenda tukabaza abaganga kuko bisaba nuko abaganga bakureba bakabona koko uwo mwana wamutwita ushobora no kubugeze no kuri age yo gutwita inda iri kuri risque bakavuga bati Ines wowe rwose inda yaguhitana ariko damutse byose byuzuye bavuga bati nabikora kubera business service ego wayikora muri yo business kuko ubabajije umucuruzi wa Mateus kamubaza uti iyo miceri uranguza ubugira ngo uhe abantu service cyangwa icyo ushize imbere ni cash na amafaranga ariko muri ayo mafaranga mu gukorera amafaranga kwe aduha service ariko icyo wagenda ureba icyo ngewe nagenda ndeba ntabwo ari ugufasha abantu kuko ugiye kubafasha abantu bakeneye ubufasha nk'ubwo ku isi ni benshi nabwo wabivamo wapfa hari umuntu ushobora kuba dukurikiye avuga ati buriya kuko Ines ko ndenterese yancangashye nago giye kwinjira muri kontra mwagirana ariko ndasa nk'ugenekereza utubwiruti bihagaze gutya cyangwa se natanze risque zingana gutya namucaye ibyo ngibyo byadusaba kumvikana kuri kontra kandi kuri kontra harimo ibintu byinshi icyambere cyo twabanza tukajya no kwa muganga umuganga kareba imyaka yanjye mfite imyaka itari mike cyane kuko ngahe ni imyaka myinshi ni imyaka ihagije burya iyo umuntu yatangiye kurenza imyaka 35 36 37 aba yatangiye kujya muri risque zo gutwita inda iba yatangiye kujya muri bayitango ni process a risque ubwo twabanza tukajya kwa muganga umuganga kevari wa risque mfite nshobora kugira ndamutse ntwita iyo nda haraba bashaka kutwita abana babiri cyarimwe cyangwa se umwana umwe ukareba iyo periode abishakamo arabishaka ubunona arabishaka umwaka utaha tukareba n'uburyo ifaranga rihagaze ku isoko ibyo byose ni ibintu we ugenda wevaliwa hanyuma ukabona guko ubu ngubu none anga ntabwo nahita nkubwira ngo naya amafaranga ako ntabwo yaba ari makeya nawe urabyumva wa yagwa amafaranga nawe umva ko risque uzakuramo imuzahita usigara n'amakano gafatika ni amafaranga ku buryo iyo nda ugiye gutwita uramutse ugize n'ikibazo gikomeye kigusaba kwivuza cyangwa se kinsaba ko abana banjye basigara bameze neza bamera neza bakavuga bati mama yafashe risk ariko nta kibazo ntabwo ari amafaranga yabatunga ubuzima bwabo bwose ngwenda ngo babeho nk'ibitangaza ariko ni amafaranga yatuma badahangayika aho naka so gurumva rero kuhitanya kuvuga none nanjye ubu sinayamenya kubera izo risque zose ntabwo nazevariwe tugitangira bagize uti kuki umuntu avuga ikintu abantu bakumva ni blag ntabwo byabihuye nuko abantu nyarwanda nyine batumva ko uburyo hari bunabaho ntabwo barumva yuko binashoboka siyo mpamvu nuko tumenyereye ko abantu ku mbuga nkoranyambaga y'abantu bapostinga ibintu nka biriya nyine kenshi biba rimwe na rimwe bari blague bakumva ni ibintu utakora ariko burya uzatinya umuntu wanditse ikintu akagishyira ahantu hagaragara nuko mu mutwe we haba harimo isano ye n'icyo kintu swat abagikunda swat abatagikunda cyangwa gusa ashaka kubireba ariko hagati yawe n'icyo kintu wanditse mwa mufitanye isano ntabwo waba utabyemera cyangwa se udashobora kubitekereza ngo byandike kuri muvuge ngo ngiye ngo umuntu ngo uri ready naza n'amafaranga dukore gahunda dukore business nkaba abandi nyine babumva kubera wenda imyemerere yabo idini umuco atabyemera ntabwo ashobora kubyandika kuri rero hari igihe ikintu kiba ushaka kucyandika ari blague cyangwa se nawe ubwawe wumva bita kurimo cyane ariko byaza byakugeraho ugahita utangira ukabitekerezaho neza ariko ngiye biriya haje umuntu ufite amafaranga twumvikana ntago ari blag ariko se muri igitekerezo cyaje gute ntago watubwiye cyaje kubera ko wenda ngiye mwakizanye si mwebwe wowe ubanza niyo nkuru narayisomye ku kwezi.com ni .com arya yes kuko ni ya couple y'abanyarwanda bagiye mu rukiko gusaba ni hari byahereye none nagiye mbona amakomantere abantu bagiye bashyira ku nkuru zanyu hamwe bavuga bati ibi bintu bibaho abandi bakavuga ati ibi bintu nisa ndavuga ati why not umuntu niba mwumvikanye afite ikibazo cyo kubona umwana ukeneye amafaranga nkeneye umwana nshobora kuguha umwana ukampa amafaranga ikibazo kiri hehe
muri ibyo byose ariko ndabizi neza yuko umwe bahantu ziko basoma cyane ndabizi ko ari uziko bisanzwe bibahandi kuki wakigize ubu ngubu kandi byari bisanzwe bibubizi ko bibahandi buri kintu cyose kigira ikintu kigitera narabibonaga nari mbizi ko ba Christian yabyaye bari abana batatu muri ubwo buryo Kanye West na Kardashian babyaye umwana muri ubwo buryo hari nabandi ba star benshi babyaye umwana abana muri ubwo buryo ariko ntabwo nari narigeze nyine mbitindaho hari giherega tuba tuzi ibintu ariko ntubitindeho ariko haba akantu gasa n'ibyuzi ugahita wibukana bya bindi byose donc ikaba nkimbarutso so nari mbiza ariko nabantu bakunda nko kureba nk'amafilme mu mafilme n'ibyo bintu n'ibyo byonyine byiberamo ariko kubizana ngo bivugeho bigiresije haba hari akandi kantu kabite ngiyewe nibutse ko dushobora kubiganiraho kubitekerezaho kubera iriya nkuru umwanditsi Bila bintu bifite iyi avantage ndavuga muri societe mu muryango no muri business kuko hari business nk'uko uri kuvuga zitaba mu Rwanda ariko ziba handi hindize muri ibihugu byo mu cy'umubarabu aho abantu bagurisha impyiko akabwangiye impyiko ebyiri zanjye ziri strong imwe ntayifite nabaho kuba imwe nayitanga ku muntu w'ikeneye ariko akampa n'amafaranga atunga umuryango wanjye kandi indi nsigara ngigakora ntacyo bintwaye ibyo bintu ubona bifite iyihe nyungu mu mwizo nzego zose mvuze inyungu ni inyungu ni nyinshi cyane teo none se reba nk'ubwo reka nihereho ndikunda burya kubireka nihereho ndamutse mbikoze nkabona ayo mafaranga dishaka byumva nawe ko na kugurira kana nameze neza urumva do umuntu wakoze ako kazi arahembwa kandi iyo umuntu ahembwe akabona amafaranga atarafite uyu munsi yava mu kiciro kimwe akajya mu kindi kiciro ugakoresha uko ushoboye ku buryo udasubira inyuma icyo ni kimwe ikindi hari famiye iba yarabuze umwanya wo kubyara n'urugero ari abantu bakora babuze umwanya w'umugore yarabuze umwanya wo kwicara ngo atwite cyangwa se gutwita byaranze ko umwana ajya mu nda y'uwo mugore ngo agume mu nda uwe uramufashije umuhaye umwana ubwo so umuryango urumva utawuhaye ibyishimo muri societe harabatangira harabamwe kuko ntabwo biragoye kubona hari ikintu abantu bose bumva icyarimwe bakumva ni cyiza ushobora no kubona na Miss Rwanda buriya hari abantu babona nka Naomi bakabona ni kabi kavuga ati naturatwinyo urumva kandi ni Miss Rwanda hari abandi benshi bakabiba muri akavuga ati oh bakabona ni byiza rero muri societe abantu babiganiraho hari ababyemera hari abatabyemera ariko icyo nzi cyo byagira impact nziza mu gihe bidashyira ubuzima bw'umuntu mu kaga ngo kiba ari ikintu baguteye nk'indwara wenda uzarwara upfe ari ugutwita ukabyara bisanzwe risk zikaba zingana n'undi muntu wese watwita umwana ukaba wagira ibyago ugapfa cyangwa se ukamubyara nta bona muri societe nta kugeza ubu mbora nta kibazo gikomeye kirimo mu buryo buri psychologique birashoboka ko umuntu ashobora gutwita umwana ukamutwita uko yireba uko yifotora inda atwite akazategereza uwo mwana akamubura ariko mu mutwe wawe iyo wamaze kumva ko ugiye gukora akazi ugiye gukora business muri ayo mafaranga baguha ibyo aribyo byose wabona n'amafaranga wishyura mu psychologue akagufasha muri urwo rugendo ku buryo utazagira ibibazo byo kudeprima n'ibibazo byo kurogreta nyuma ubwo muri ya cyagiciro nyine unyishyura nibyo ngibyo birimo ukaba ufite umuntu ubizobereye wabyize uzi ukuntu afasha abantu batwite inda nk'izo ngizo akagufasha ukabisohokamo neza njye numva nta kibazo gihari uri umubyeyi warabyaye hara iterme tujya dukoresha ngo ni uburyohe bw'umwana umva ubikoze kubera ko ntabwo wabuze urubyaro ari wowe nk'umumama n'umupapa mu mubyara nta kibazo mufite ariko nta mwanya mufite wa mwana utagiye kubonera okazi yo kubyara yo gutwita urukundo umva rwaza ruhagije nk'uko byagenda wa mwitwitiye mu buryo busanzwe kubera iki se umuntu yadopta umwana akamwadopta afite imyaka 10 kandi akamukunda ku buryo oya ari n'umuzungu undari umwirabura akamukunda ku buryo utamwemeza ko yanamutwi umva akaba yanapfa kubera uwo mwana ibintu byo kuvuga ngo gutwita no gukunda umwana biratandukanye abantu babitandukanye rwose wenda burya affection nyinshi ku mwana n'umumama iza mu gihe cyo konsa
kwa kundi umwonsa umureba hari yaho ubwo muri kontra nawe wagirana n'umuntu ibyo konsa wabyirinda kuko biriya bikorera icyo bita attachment ku mwana ikindi umwana se nguvuga ngo umwana ngararyoha ngo uburyohe bw'umwana utamubona wabwa kuryohera gute bera kuryoherwa n'umwana kwera kumubona umufite utamubona ntabwo wumva ubwo buryohe so umubyaye akagenda ubwo nyine niba ufite amahirwe ukaba wa ufite abandi urera cyangwa se ushaka kuzabyara na wawe wunda akakuryohera ibyo ngibyo wabikora ariko umwana utafite se utari kureba wavuga ngo arakuryohera gute nta nubwo wavuga ngo ntiyaryoheye kandi utamubona ibintu byo kuryoha no kutaryoha biterwa n'ikintu ugifite telefone uyifite irakuryohera ufite imodoka nziza irakuryohera ariko utayifite se wavuga ngo imodoka yarango ntiyaryohe kandi utayifite so ibyo ngibyo byose ni ibintu abantu ushyira mu mutwe mbere yo gukora ikintu burya ikintu kitwica nuko rimwe na rimwe dukora ibintu tutabanje kubitekerezaho neza cyangwa se ngo dufate decision tubwiye ngo iki cyemezo ndagifashe nuko bimeze ugakora ikintu buri gihe ikintu ukagikora ukarinda ukirangiza usa naho ukiri muri leve mu mikino ibintu ukabona byakuguyeho ariko ari ibintu wa planinze watekerejeho ntacyo byagutwara uri umunyamakuru uri n'umuntu cyangwa ndagukurikira ndakufollowinga nubize ndabizo mu bitekerezo utanga cyangwa se mu bintu ugeza ku bantu nk'uko bivuze hari abantu benshi bagira uburyo batumvamo ibintu kimwe ariko nukubera iki kintu nk'amadini yose nabonye mu Rwanda igize ikintu abikomentinga yarabyamaganye kandi mu Rwanda turi abantu turimo ibihugu bifite abantu twita aba believer abantu bafite imyizerere cyane mu bintu by'Imana mu by'amadini ari kuvuga Imana ushaka kuba utaba mu idini kandi ubelivinga Imana mu bintu by'amadini ubona ibintu nk'ibi kimwe n'ibindi bitandukanye ko turacyafite ikibazo mu Rwanda cy'uko hari nk'amadini mu Rwanda atemera ko umuntu ashobora guterwa amaraso kwa muganga yayabuze ntabwo ari challenge ikomeye ibintu rero by'amadini hari nk'idini babona niyambara iyipantaro bagahita avuga ko nzajya mu muriro kandi ryaka gapantaro nkambaye impamvu nakambiri nta kibazo nimere neza ibintu by'imyizerere ya buri muntu ni ibintu nubahira buri muntu wese ariko nawe akaba agomba kunyubahira ko ntizera nk'ibyo yizera cyangwa se ntemera nk'ibyo yemera aho ngaho hazamo kubahana ntabwo jyewe ndibuze kukubwira ngo tewo ngo jyewe ngo ibi bintu ngo ndabyemera gutya ngo none nawe ngo ugomba kubyemera gutya nubyemera nk'uko mbyemera urankurikiye nyine ugiye inyuma yanjye komeza unkurikire urumva mfite rezo ariko niba ntabyemera nk'uko ubyemera ntabwo ibyo tugomba kubipfa niba hari amadini abyamagana izo ni imyemerere yabo hari n'ibindi byinshi batemera hari n'abavuga ko ngo no kurya inyama ngo ari ikibazo no kunywa amata ari ikibazo ibyo ngibyo ni ibi ntabantu basetinga mu mutwe nese ntabwo ugibona umuntu ava mu idini yaravuze ngo ntiyakwisiga ngo karuja revre ku munwa ngo ntiyadefriza ngo ntiyakwambara ipantaro ejo akagenda akabona umuntu uyambara agapantaro akabona araberewe akabona akabivamo ejo ukamugahura yambaye noneho we kora none yigeze nkaha hejuru ukavuga uti ngo wamubanye aje yiruka ibyo bintu rero ni ibintu abantu bashyira mu mutwe bitewe wenda n'ubuzima wabayemo bitewe na famiye wabayemo hari igihe umwana kurira muri famiye zigira imyemerere nk'iyo ngiyo yakura akabari bakavuga ati muzi n'ibindi genda giye ibyo bintu murimo ntabwo byewe nemeranya nawe ibyo ngiro by'amadini ntabwo nzi bitabo byabo n'imyemerere ya buri dini ariko uko ubyemera wowe ehazima ko ntawe bazabihatira nubyemera uzabigema nutabyemera usigumire hariya nabyo ntacyo bitwaye kandi nge nta muntu na judginga ngo kubera ko atemera ibyo ntemera kuko nange hari ibyo yemera ntemera so tugiye muri ibyo rero twarwana twese tukicana reka tugana ku musozo w'ikiganiro kiza twageranye twivugire kuri audience ya Ines hari abantu bajya bahamagara kuri radio ngo ndasuhuza katasuza na mama we bari kumwe nawe rero uragira ikintu ubwira ntoya ya audience babantu bahora baguhamagara bahora bakwandikira nabwo bimwe ndabyumva cyangwa ndabibona harimo ni wenda n'abandi cha mu gikari ntazi ariko urabizi uyu mwuga kugira ngo ukore bari abantu badukurikiye babishatse bahita bakushyira down ugahita utaha neza neza nibo ba bosi banjye nibo ba memba ndabubaha cyane audience yanjye ndayubaha cyane kandi ndabakunda kubera ko badahari nyine nangira naba ndi ku gatebe ntegereje
ugategereza rimwe na rimwe bikanga ariko barahari kandi barakoze ku byo bakora kugera uyu munsi icyo nababwira nuko nta muntu ugomba gukurikira undi gusa kubera ko ushaka kumukurikira banza umenye wowe muri wowe uri nashaka iki ese ibintu Ines avuga kuri radio cyangwa se ibyo yandika ku mbuga nkoranyambaga nemeranya nabyo ufite uburenganzira igihumbi kwijana byo kutemeranya nange bura nta kintu nkunda nk'iyo umuntu ambwiye ati byo buze ntaga aho ngaho nono ntabwo ndi kumwe na kuko atuma wongera ugatekereza kuri icyo kintu nawe uvuze akavuga ati ete wo kubera icyo avuze ko ibintu atabyemera nkamubaza nti se kubera icyo utabyemera agahita amaside harega hari gihe ikintu kimwe kiba gifite impande ebyiri kandi zose ari nziza wowe ukaba waruzi rumwe undi muntu agahita aguhura undi ruhande cyangwa se wowe ukaba waruzi iki kintu ari cyiza ijana ku ijana uhakumva nk'akantu nk'umuntu akwandikiye kuri message uri live kuri radio ukavuga uti uziko ari byo yewe ubundi mpita mvuga nti njye ibyo narimbabwiye kare nitandukanyije nabyo ni kuko hangara umuntu ngira inama kandi nsanze ariko bimeze ugomba kujya wumva wowe icyo ushaka muri wowe kuko wowe nukora ibyo abandi bantu bashaka gusa ntabwo uzaba ari wowe uzarogreta no mwijuru kandi abantu nkabo ngabo bazafatwa nk'abantu biyahuye uzi kwiyahura uriho kwisi ukaba warapfuye kandi uriho nukuba ukora ibintu byose utemeranya nabyo kandi ukemera ukabikurikira kubera ko tewe yabigiyemo nawe ukabijyamo kubera ko nabivuyemo nawe ukabivamo ugomba kumenya guhitamo wowe ibyo ushaka akavuga uti giyewe ntabwo ibyo byo kubya kuba umuntu yambyarira ntacyo bintwaye cyangwa se simbyemera ndumva byananya affecta psychologiquement reka mbyirinde ukabyirinda ikintu cya mbere ni wowe nutikunda nta muntu uzagukunda nutambara neza ngo ugende abantu ngo bajye bakubwira ko uri mwiza nta muntu uzayibona ubwo rero ni ukuvuga ngo ugomba kubanza kumenya ngo jyewe ndinde ndashaka iki akaba ari cyo ukora ugahamanya n'umutima wawe kandi ubuzi ko ufite uburenganzira bwo kutemera ibyo abantu bemera ariko nawe ukamenya ko ibyo wemera byose abantu bafite uburenganzira nabo byo kutabyemera ibyo bintu turamutse tubyumvikanye abantu bose bakabyumva gutyo isi yaba ari amahoro ukajya umenya uti tewo hari ibintu yemera ntemera ariko nanjye hari ibyo nemera temera tukabana gutyo mu mahoro isi yagira wenda yakiyongeraho nka 20% k'amahoro uburyohe ndagushimiye rero Ines nyina w'umuntu Giseline n'utundi tuzi na tumwe abantu tuzina buriya umuntu akureba ngo yaba bari bazi ko twamwitaye gutya muri segonderi abandi bantu ngo yaba ruzi oya njyewe ndi umuntu utarigize ngira surnom donc kwa kundi umuntu yitwa ngo bebe ngo cyangwa ko mama wanjye arabyanga garavuga gato umwana umuntu uzanyitira umwana izina titwa tuzahura n'ibibazo mu kazi hano banyita Ines ariko uje mu rugo bavuga Gise banyita Gise ariko Gise ni Giseline bahinaga bavuga bya Giseline amazina yo gifaransa nagoye ati Gise ariko ntabwo ari cyono ni izina ryanjye ni abbreviation izina ryanjye ntabwo rongiye nigeze ngira suru ntabwo meze nkawe oya Gise ubwo ni nkuko nanjye bampimba Theo kandi Theogene Theogene ntabwo ngiye ari cyono nuko ngo ntabwo nigeze ngira utundi dusuru naragiye ntugira nyine kubera abantu baba bakwikundiye akakwita kazina nyine tu bitewe nuko yaramutse urakoze cyane Ines urakoze cyane Theo